Anje wumva umaze nyine gusirimuka, nta mpamvu yo kugira ngo ujye wikomeza. Nk'ubu umuntu wese uri muri Kigali aba agomba kuba umusirimu. Nta kintu kigoye nazaza nkusaba muri uru rugo. Ndumva rero no kubinyemerera nta kintu byagutwara. Si ubwo ntabwo bigoye. Ntabwo bigoye pe. Uko mara yanjye ranta, ibyo ni ibiki mbonye murimo? Ibyo ni ibiki mbonye murimo we n'abanjye? Ariko se bari mu biki? Bari mu biki? Nabonye barimo basomana. Basomana ntuze Ubu gusa. noneho iyi mico yadutse muri urugo nzabigenza gute? Iki se? Ni ibimuha mwasigayemo mwembi mbonye. Ibyo nakubajije uransubiza cyangwa ntabwo unsubiza? Mama, ni ibiki ubundi ubona? Singusanganya amaboko yanje uri kuyasoma. Ariko se wabitse Kuba nari abana? mfite amaboko se hari ikindi kintu nakoze? Anje, hari ikindi kintu nakoze? Ntuze hari inka baciye amabere? Nari mfite akaboko ke gusa. Ku buryo abana b'abakobwa babiri basomana. Si abakobwa se? Jya ureka abana biganirire. Ntabwo iyi mico nyishaka muri uru rugo, iyi mico sinyishaka. Ndagira ngo bahere aho byatangiriye. Reka ndebe uwo muntu ukomanze, ariko ntabwo birangiye. Ariko ntukaburabuze abana. Ntabwo birangiye, ndaza babisobanurire. Njyewe ntabwo ndera gutya, ntabwo ndeba gutya. Ariko ujye ureka abana bisanzure, mujye mwiganira rata, sibyo? Ntabwo papa. Reba nk'ubu bagiye kunyirukana. Gusa ubu ndajya hehe kandi ni wowe ubiteye? Anje si ukwirukana Anje. Ese ubu urabona mabuja aba atarakaye? Ahubwo ni iminota mikeya ntekereza icyo gukora. Naho ubundi we nta hantu ugomba kujya kandi nabigusezeranyije. Mwese mabuja njyewe ndamutinya, iyo avuze ikintu aba akomeje kandi agira umujinya mubi. Ese ni wowe Ahubwo hari ubiteye? ibitekerezo ngize. Ushobora kwemera ko dukorana deal se? Ameze gute? Kamwereka. Anje, ahubwo ndumva ubu ngubu asa nkaho ari papa uje. Iyi telefoni ntutuma ayikoraho. Kandi mubwire ko ndi hano. Anje, bite se? Hmm? Ni sawa. Kutavuga se? Ko utuje cyane? Birandisa ari? Agiyeho hanze. Size telefone. Umva rero, ataragaruka ngize amahirwe, ndabona mutangiye kugirana ubucuti kandi byazarangira umubwiye ibyanjye nawe, sibyo? Waba utangiye kunsenyera, urabyumva, ndakwiyamye. Gerageza ibintu byo kukuruhukana nawe ubishyire ku ruhande, kuko gato wazacika ukabona ubimubwiye ibyanjye nawe. Ubwo byagenda bite? Njye ntabwo nabimubwira, wenda nuko yaje Kuki? Bimubwiye, buriya ni inshuti yawe na mama. Barakundana cyane, baraganira ibintu byose. Uramutse ugize ikintu umubwira gatoya yahita kwirukana. Mama wabimenye yahita kwirukana da. Ubwo byari nakwijeje byaba bigikozwe gute? Waba ugikomeje ishuri? Waba hute? Rero ugomba kugira ibanga. Ni twa tuntu twacu twari tudukora mu ibanga, nta kintu na kimwe abiziho, nta makuru namba. Kandi ikindi, wowe ujye uba witeguye ku isaha n'isaha nzajya nkubwira uti ngwino mu cyumba, ugahita uza nta muntu n'umwe ubizi, ku buryo njyewe Umva nkubwire. uzajya usanga mu cyumba tugahita dukinga, ntihagire umuntu n'umwe umenya gahunda zose zabaye. Telefone ye yayisize hano iri kurepora. Ngo iki? Uvuze ngo iki? Ahubwo si uzi password? Uretse ariko mbaze ndebe ngo iki yari kumbizi, ndayibwira n'ikizi password. Uretse ariko. Sha, nariza telefone yanjye. Ibi ngibi nibyo naritsize tuvuganye. Nibyo naritsize Aho se waretse tuvuganye. umwana wawe aserandi? Papa, nawe ndashaka kumenyesha ko Kumenyesha iki? ibintu byose bibaye ushaka igisubizo usobanurira mama, kuko njye nta mwanya na mutoya afite wo kugira icyo musobanura ku byabaye mu kanya. Aho serandi? Ikindi ni uko ibintu byose ndabifitemo hano, na videwo zabaye ejo Oya. urazibuka. Ngo iki? Randi, Randi, ntabwo si uyu mwana ndamugira gute koko? Umuntu ntagiye kunsenyera, agiye kuntandukanya na nyina neza. Mama yake na muzara mama, iki gishyano cy'igikobwa ra kanze ariko.